Mwiriwe neza, ndakeka muri amahoro. Hari ama application y'ingenzi uyu munsi dufite title ivuga iti ese application z'ingenzi umuntu ashobora kwifashisha ni izihe mu bijyanye na forex trading. Dufite iya mbere, dufite MetaTrader 4, dufite forex calculator, dufite floating stopwatch, ndetse tukagira na investing.com. izo na application nibura enye tugiye kurebaho, umuntu akamenya uko yazifashisha kugira ngo akore uyu mwuga neza. Iya mbere ni MT4 cyangwa MetaTrader 4, yo dusanzwe tuyibigisha murayizi, ni mu ubuzima bwa buri munsi muri forex trading. Nubanga iyi MetaTrader 4 ni application igufasha kumenya uko iguhuza n'isoko. Umuntu ashobora kuba ashaka gutradinga, nubanga mu gihe afite MetaTrader 4 cyangwa se MetaTrader 5, abagomba abashobora kuba yaba linked ku isoko kandi akagira agatradinga, akaba yagira n'icyo akuramo. So MetaTrader 4 rero ni application idufasha kugura cyangwa kugurisha, ni kugura cyangwa kugurisha nizo opsiyo ubundi ziba muri forex trading. Niyo mpamvu nizo twibanda mu kwiga kumenya uko wagura no kumenya uko wagurisha. Ese ngurisha ryari, ngura ryari, biba ari ibintu by'ingenzi. Ni ukuvuga ngo nyuma y'uko umenye gukora analysis kuri chart, ushobora gukorera amafaranga kandi ukayarya neza. So MetaTrader 4 rero ishobora kugufasha gukora ama order, buy and sell, ikagufasha gukora analyse, kumenya ese mfite igishoro kingana iki, mbese ibyo byose ubibonera mu ki muri MetaTrader. Kuko ubundi MetaTrader 4 niyo iduhuza n'isoko. Umubloka utayifite ntabwo ari umubloka, kuko umuntu yitwa umubloka wa forex ari uko afite izi application kugira ngo abakiriya be cyangwa abatraders, aba retail traders bajye bashobora kwinjira mu isoko bayikoresheje. Kuko atafite izi application nta kintu yaba, ntacyo yaba ashobora gufasha abatrader. So application ya kabiri rero, forex calculator. Forex calculator ni application idufasha kumenya gukarikira risk, gukarikira ese niba mfite iki gishoro, ndi gukoresha iyi leverage, ese nshobora gukoresha iyihe rutu inganite. Ibyo murabizi ko ari ibintu by'ibanze ku mutrader. Ni ukuvuga ngo niba uri gutradinga, ese ukaba ufite amadolari 100 ugashaka gukoresha nka rutu 1, ese urashaka kumenya ko bikunda, uba ushobora gushyiramo position yawe, ugashyiramo leverage yawe, ugashyiramo pair ushaka gutradinga na currency ukoresha, ugakalculatinga bakwereka bati required margin cyangwa amafaranga ukeneye kuri konti yawe kugira ngo ushobore gukoresha position 1. Murabizi ko root 1 ni yayindi itanga amadolari 10 kuri buri pair, kuri buri pip. Ni ukuvuga ngo ukaba ushobora kumenya uti mfite amadolari 37 nemerewe gukoresha position 1, sibyo? So mu gihe bimeze gutyo rero, murumva ko mfite amadolari 100 nshobora kubigira gute, nshobora gukoresha root 1 kandi gakunda, ukoresheje leverage ya kangahe, 1 to 2000. So uramutse uri gukoresha indi leverage rero iri hasi yaho, bashobora kukubwira ushobora gukarikiratinga ukareba ese ho urasabwa ngahe, sibyo? Ibyo byose urabikarikiratinga ukareba icyo usabwa. Nanoko nkano turahinduye dushyiramo indi leverage ya 1 to 500, dusanga ko leverage tubona ko required margin ari amadolari 150 kandi hariya twatubonye ko ari 36. So ushobora gukarikiratinga rero ukoresheje iyi forex calculator bikagufasha. Ushobora gusettingamo byose, murabona ko harimo option nyinshi. Abakeneye kumenya uko izi application zikora, nimero ziri hasi, mushobora gukomeza mukaduhamagara tugakomeza tugakorana neza. So indi application rero ngombwa kandi bikenewe nayo ni floating stopwatch. Iyi ni isaha, ubundi baravuga muri trading uramutse utazi gukoresha isaha ntacyo byakumarira. Ntacyo byakumarira aba trading fundamentals murabizi. Fundamental ni amakuru asohoka buri munsi, bufite amakuru ashobora kwafekta forex. So iyo ayo makuru rero utayazi, bishobora kugutera ikibazo gikomeye cyane. So iyi stopwatch rero ushobora kuyisettinga ukajya no muri MetaTrader yawe, sibyo? Ukajya muri MetaTrader yawe ukashobora gukarikiratinga na ya saha yawe iri kugenda, iri kubara. So ukaba ushobora kumenya uti
ushobora uko ukiritseho urakirika ikabara cyangwa se ukagira gute ukawayiri setting byose birakunda rero nk'iyi stopwatch yacu igufasha iki igufasha ko niba uri gutradinga umenye amasogonda asigaye iminota isigaye kugira ngo take action babandi bakoresha amakando z'abandi ba trading and news biba ari ngombwa ko ukoresha stopwatch kugira ngo niwomenye ko USD idolari riza kuba rifite NFP aya masaha uze kuba kumenye gusettinga neza igihe biraza kugerera kugira ngo bikorohere kubi gutradinga news zawe no bizi nka news ushobora kuzibonera kuri application ya kane ya investing.com cyangwa se ukabakoresha Forex Factory izo zose ni applications ziba zishobora kugufasha so ndagira ngo rero izo application uko arenye investing.com yo tuyiboneramo amakuru ushobora gutradinga ku munsi ukamenya ku cyumweru amakuru hari na yahe nizihe zizaba ziri high impact ibyo byose ukabimenya mbere y'igihe so izi ni application rero enye umuntu akeneye kumenya byinshi kuri zo nimero ziri hasi ashobora kuduhamagara kutwandikira kuri WhatsApp hose tuba duhari kugira ngo nibura amenye ibyo ashobora gukora kugira ngo Forex ayibyaze umusaruro ndabashimiye rero naho ubutaha.